Nitwa Ange, nkaba ndi umwana w'imyaka 19. Papa yataye mama ntwite. Ndaje ndusenye, nashaka guhondagura kwica. Nkaba ndi kurwana intambara kugira ngo papa na mama babane. Clarisse, Clarisse, yaba ari Clarisse nzi se? Ndagukubita! Urimo uravugana nande? Wandetse na Ni njyewe ubwira ngo uri kuvuga ngo, uri kuvuga ngo, urimo uravuga ngo, mbwira ninde mwari muri kuvuga? Nubwo mbona mukadata atanyoroheye, akaba anoteza cyane. Ese umuntu akwishyuriye ishuri ry'imyuga, muri iyi myuga yose ubona ugatoramo umwe wumva ukunze, nkawukwishyurira, hari icyo byagutwara? Ntabwo nzacika intege, nzakomeza nihanganire kwitwa umukozi nubwo aho nitwa umukozi mbizi neza ko ari mu rugo. Nzakora igishoboka cyose mukadata asohoke muri uru rugo mama rwinjiremo. Niba ari uwashyizemo. Ntabwo zikizemo, ni ibirungo. Shyiramo, fata umwe, fata umwe. Ni ibiki ushyizemo? Ninde wakuguhaye? Ninde wakuguhaye? Ntushobora kunywa. Ninde wakuguhaye?